bavandimwe baramutima za nyagasani Kristu Yesu akuzwe. Ndatekereza ko imyiteguro y'umunsi wa Kristu Mwami tuyigeze ku ndunduro, kuko hasigaye umunsi umwe gusa tukawizihiza. Nk'uko rero bisanzwe, ibyo mvuga ni ukubibutsa kuko ni bisanzwe kuri uwo munsi tugomba kujya kwizihiza umunsi w'umwami wacu dukeye kuri roho no ku mubiri. Kuri roho ni ukuvuga ngo twashatse penitensiya, twitagatifuje, dusa neza kugira ngo inema n'ingabire ijuru rizatuzanira, amakado rizatuzanira ritazabisubizayo ryabuze aho ribishyira. Kuko ndongera kubibutsa ko Imana Data ari nyir'ubutagatifu, ko ibintu byayo byose rero ari bitagatifu. Ntabwo rero yafata ibintu byayo bitagatifu ngo ibishyire mu mwanda. Dukubure, dusize utununga, dusukure kugira ngo ibintu bitagatifu Imana izatuzanira inema, ingabire n'ibindi byiza byose yatugeneye izabonaho ibishyira. Aho ni kuri roho. Ku mubiri ni bisanzwe, n'ubundi dusanzwe twambara neza, dusanzwe tugenda twakarabye, twasokoje, ni bisanzwe. Ariko wenda icyo nabibutsaga ni uko abanyamuryango b'umuryango dukunde Kiliziya nyine bafite imyambaro bambara ku munsi mukuru. Ku badamu bakenyera nyine mukenyero w'umuhondo n'agapira k'umweru, bakitera umwitero w'umuhondo. Afite furari nabo ntibazazibagirwe. Hanyuma ku bagabo twambara kostime z'umukara ku bazifite, n'ishati y'umweru ndetse na karuvati y'umuhondo. Ariko bitavuga ko batabifite abatarabibona, ko tuzi ko harimo abashyashya benshi, ntibivuga ko babujijwe kuza. Ababifite nibo bazabyambara, abatabifite bazambara ibisanzwe. Icy'ingenzi ni roho. Burya Yesu iyo atubwira ngo mu bukwe haje abatambaye umwambaro w'ubukwe, ntabwo abavuga iyo myambaro yo ku mubiri. Tuyambara gusa kugira ngo duse neza, cyangwa tugaragare, cyangwa umuryango ugaragare ko uhari. Ariko umwambaro nyawo ni uwo kuri roho. Umwambaro nyawo ni roho mutagatifu. Wa mutima ukeye roho mutagatifu awuturamo, ko roho mutagatifu ni nawe wakira iby'ijuru ryaduhaye. Uwo munsi rero ni umunsi ukomeye. Aho uriya munsi ukomereye, wenda abantu ntabwo babyumva cyane, ariko simbizi. Ni umunsi ukomeye. Muzarebe abantu bibuka isabukuru y'amavuka yabo, isabukuru y'abatisimu, yabazi n'abatagatifu, umunsi abantu bahereweho isakaramentu ry'ubushyingirwa, umunsi abantu bahereweho ubusaseridoti, abapadiri bahereweho ubusaseridoti, abepiskopi, ubwepiskopi n'ibindi. Tukabyizihiza, tukanezerwa, inshuti zacu zikadushagara, bakaduha amakado, buri wese uko yifite mu rwego rwe, kandi ukabona birashimishije. Ariko ugasanga ku munsi wa Kristu Mwami ahantu henshi
atanze itangazo ngo uyu ni umunsi wa Kristu Umwami gusa abantu bagataha, nta birori ntaki. Ugasanga rero mu by'ukuri ntabwo turimo twumva uburemere bw'uwo munsi. Uwo munsi rero ufite uburemere bumeze buti. Kugira ngo wumve uburemere bw'uwo munsi biragusaba gusubira inyuma ukareba mu gitabo cy'intangiriro, igitabo cy'intangiriro umutwe wa gatatu kuva ku murongo wa mbere kugeza kuwa cumi n'icyenda. Abakurambere bacu Adamu na Eva bacumuye, icyaha kikabirukana muri Edeni mu byishimo, ubutaka bukavumwa ku mpamvu z'ibicumuro, ibintu byose bakirukanwa muri Edeni bakajya muri Tije bakajya guhinga atari cyo bari bararemewe. Kuva umunsi twagiye muri Tije, aho uyu munsi rero ukomereye nuko Yesu Kristu icyamuzanye yaje kutubera umwami kugira ngo adukure mu bucakara, adukure muri Tije, adusubize bwa butegetsi twari twararimanywe, kuko umuntu yarimwe ari umutegetsi, umuntu yarimwe ari umutegetsi. Icyo gihe rero icyaha cyatumye ubutegetsi tubutakaza, tuba abacakara b'ibyo twagombaga gutegeka, duhinduka abacakara babyo. Yesu rero yazanywe, yaje ari umwami ngo adusubize bwa butegetsi, ko turi abavandimwe be, kugira ngo tube ibikomangoma dusubirane bwa butegetsi, nk'uko umuhanuzi Izayi abitubwira. Aha twasoma kenshi kandi nzagumya amasoma umutwe mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa cyenda kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Twongere tubizirikane, ntacyo bidutwaye nubwo twabyumvise kenshi. Abantu bagendaga mu mwijima babonye urumuri nyamwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'icuraburindi urumuri rwabarasiyeho, wabagwirije ineza ubasakazaho ibyishimo, none bariho bariyereka imbere yawe boshya bagabana iminyago, baranezerewe nk'abagabana iminyago, kuko wabakijije umuzigo bari bikoreye. Ingiga yabashenguraga ibitugu n'ikiboko cyo wabakoreshaga gahato, warabijanjaguye nko kuri wa munsi wa Madiyani. Urumva Yesu yaje kudukura mu bucakara, kudukuraho ingiga y'ubucakara, gahato n'ibindi byose sekibi zaturoshyemo tumaze kuba abacakara b'icyaha. Inkweto zose z'intambara zarimburaga ubutaka, n'igishura cyose cyazirinzwe mu maraso byarakongotse, boshye inkwi baroshye mu muriro. Kuko umwana yatuvukiye twahawe umuhungu, ubutegetsi bumuri ku bitugu, ahawe izina umujyanama w'agatangaza, Imana idahangarwa, umubyeyi iteka, umwami w'amahoro. Kuko nyine abakurambere bacu birukanywe muri Edeni, amahoro yahise abura ku isi. Yesu rero aje atuzaniye ya mahoro twatakaje, atuzaniye bwa butegetsi twambuwe, atuzaniye ubudahangarwa, kugira ngo sekibi tuzirimbure, zidutinye tuzirimbure, ziduhungire kure. Niyo mpamvu uyu munsi nyine tubasha kuzirimbura, kuko iyo Yesu ataza
cyangwa murabizi mu isezerano rya kera nta muntu wigeze yirukana shitani ntawe kuko nyine nta butegetsi abantu barabacakara ariko uyu munsi kuko Yezu yadushubije bwa butegetsi twari twarambuwe ko Yezu yatuzaniye ubutegetsi akatuzanira ububasha akaduha ingabire z'ubudahangarwa sekibi turayirimbura amanywa nijoro hazaba ingoma irambye n'amahoro atagira iherezo ku ntebe ya Dawidi umwa ya Dawidi n'ubwami bwe azabishinga kandi abikomeze mu butungane n'ubutabera ubu n'iteka ryose uhoraho umugabo w'ingabo azabisohoza kubera umwete we wuje urukundo aho rero twibaza cyangwa isi yose yakwibaza uyu munsi n'abantu bavuga ati se ko Yezu umwami w'amahoro yaje umuhanuzi Izayi akaba yaraduhanuriye ko hazaba amahoro atagira iherezo none isi ikaba yuzuye intambara isi ikaba yuzuye inzara isi ikaba yuzuye ubukene isi ikaba yuzuye agahinda isi ikaba bije igenda irushaho kuba mbi kandi yaraje ntabwo ibyo umuhanuzi Izayi yavugaga yabeshyaga ni ukuri ibyo Yezu yarabituzaniye ariko ikibazo twagize ni kimwe nuko tutemeye kwinjira mu bwami bwe nuko Yezu tutamwemeye nuko tutamwakiriye ngo atubyere umwami nicyo Yohani atubwira mu ivanjiri yanditse umutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 18 twumva icyo Yohana atubwira aratubwira ati umutwe uravuga ngo jambo urumuri n'ubuzima jambo urumuri n'ubuzima mu ntangiriro jambo yariho kandi jambo yabanaga n'Imana kandi jambo akaba Imana ubwe mu ntangiriro yabanaga n'Imana ni ibintu byose bikesha kubaho nta n'ikiremwa na kimwe cyabayeho bitamuturutseho yari asanzwe yifitemo bugingo kandi ubwo bugingo bukaba urumuri rw'abantu nuko urumuri rumurikira mu mwijima ariko umwijima wanga kurwakira nukuvuga ngo twanze kwakira urumuri rwa jambo nicyo gituma nyine ibintu bitahindutse nuko urumuri rumurika mu mwijima ariko umwijima wanga kurwakira habayeho rero umuntu woherejwe n'Imana izina rye rikaba Yohani yazanwe no kuba umugabo wo guhamya iby'urwo rumuri kugira ngo bose bamukeshe kwemera si we wari urumuri ahubwo yari umugabo uhamya iby'urwo rumuri jambo niwe wari urumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si yari mu isi kandi isi yabayeho kubwe ariko isi irarenga ntiyamumenya yari mu isi isi yabayeho kubwe ariko isi irarenga ntiyamumenya mwumva ingorane twagize icyatubyinye by'umuhanuzi Izayi yahanuye bitatugeraho nuko isi itamenye Yezu Kristu
yaje mu bye ariko abe ntibamwakira twanze kumwakira nyamara bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana abona abemera izina rye abemera izina rye yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana umva kumwemera n'uguhinduka ntabwo ari kumuririmba n'uguhinduka abamwakiriye yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana ntibavutse kubw'amaraso cyangwa kubushake bw'umubiri cyangwa se kubushake bw'umuntu ahubwo bavutse kubw'Imana iyo duhawe kubatisimu ntabwo tuba tuvutse kubushake bw'umubiri tuba tuvutse bundi bushya tuvutse kubushake bw'Imana tukaba abana b'Imana ariko kugira ngo tube abana b'Imana bidusaba ko yabatisimu tuyakira twayakira tukayibamo kuyakira ni gute kuyibamo ni gute ni ukuvuga uti batisimu nahawe imbuziki ukakirika batisimu nahawe integeka iki ukagikora uko niko kwakira batisimu uko niko kuyibamo kwavuti yende umwana w'Imana ibitekerezo bibi Imana data ni nyiri ubutagatifu ibitekerezo bibi ntabwo bigomba gutura mu mutima wanjye ko niko kwakira batisi gende umwana w'Imana amagambo mabi ntashobora gusohoka mu kanwa kanjye gende umwana w'Imana ibikorwa bibi sinshobora kubikora kuko navutse ubwa kabiri ndi umwana w'Imana uko niko kuba muri batisimu niko kuba umwana w'Imana niko guhinduka nico twese twagombaga gukora ababatijwe iyo tuza kubikora isi wa yarongeye kaba paradiso ariko twarabyanze muzareba ibyo dutekereza bya buri munsi mureba ibyuzuye mu mitima yacu muzareba amagambo tuvuga murebe n'ibikorwa dukora byose bigaragaza yuko twanze kuyoboka Yesu Kristo twanze kumwemera ariko abamwemeye yabahaye kuba abana b'Imana nuko jambo yigira umuntu maze abana natwe kandi twibonera ikuzo rye ikuzo umwana w'ikinege akomora kuri se akaba sendereye ubuntu n'ukuri Yohani yabaye umugabo wo guhamya ibimwerekeyeho maze arangurura ijwi avuga ati nguyu uwo navuze nti aje ankurikiye uje ankurikiye aranduta kuko yariho mbere yanjye kandi twese twahawe ku busendere bwe tugirirwa ubuntu bugeretse ku bundi uko amategeko yatanzwe avuye kuri Musa ni nako ubuntu n'ukuri byatugejejweho binyujijwe kuri Yesu Kristo nta wigeze abona Imana na rimwe umwana w'ikinege uba muri se niwe wayimenyekanishije iyo ni evangeli ntagatifu Yohani mutagatifu aratubwira ko Yesu yaje ari urumuri ariko twe twikundira umwijima twanga kwakira urwo rumuri dukora tuvuga dutekereza iby'umwijima ibi rero nibyo byatumye ari amahoro umuhanuzi Isaya hanuraga n'uyu munsi tutarayabona wavuga utese ko tumuririmba tukamubyinira tukagira gute twanze kumwakira gute Yesu ni umwami kumwakira ni ukwinjira mu bwami bwe
ubwami bwose bugira amategeko n'ibihugu bigira amategeko kugira ngo rebe muri ubwo bwami hari amategeko ugomba kubahiriza amategeko yabo reka wenda tubirebe ku buryo bworoshye tutagiye muri byinshi tuvuge niba ari community runaka kugira ngo yibemo nuko bubahiriza amategeko yayo utayubahirije ntabwo wayibamo korari utubahirije amategeko yayo ntiwayibamo ishyirahamwe runaka utubahirije amategeko yaryo ntiwaribamo ishyaka runaka utubahirije amategeko yaryo ntiwaribamo igihugu utubahirije amategeko yacyo ntiwakibamo ni ukuvuga ngo ahantu hose kugira ngo habe ni ukuba wemeye amategeko y'aho hantu haba mu ishyirahamwe haba mu biki ugomba kubanza kwemera amategeko yaho ayo mategeko iyo uyubahiriza nicyo kimenyetso cy'uko uri muri uwo muryango uri muri iryo shyirahamwe uri muri iyo sosiyete uri muri icyo gihugu Yesu rero ubwami bwe nawe yabuhaye amategeko buri gihugu kigira itegeko nshinga andi mategeko yose ashingiraho n'ubwami bwa Kristu bufite itegeko nshinga andi mategeko yose ashingiraho agenderaho kugira ngo rero nandi yubahirize ubanza kureba ku itegeko nshinga none ukagenda wubahiriza were no ku itegeko nshinga rigenga amategeko yose ujye gukora itegeko wese agomba kureba niba ritanyuranije n'itegeko nshinga ntekereza ko no mu bihugu abanyamategeko n'abakora amategeko bose babanza kureba niba itegeko bagiye gukora bagiye gutora bagiye kwemeza ritanyuranije n'itegeko nshinga kurumva rinyuranije n'itegeko nshinga iryo tegeko ntabwo ryakwemerwa nta gaciro ryagira sinzi niba abana ritora natwe rero Yesu mbere y'uko agenda yadusigiye itegeko nshinga amategeko ye yose ashingiyeho ariko ugereranije ukareba uko isi iriho uyu munsi ndetse kugeza no kuri twe abakristu ababatijwe tugakomezwa ndetse tugahabwa ukaristiya tukajya mu misa tukaririmba tukabyina ariko usanga itegeko nshinga abenshi muri twe ritugonga ugasanga twishyiriraho andi mategeko ndetse no mu miryango ya gisiyo gatolika ushobora gusanga hariho amategeko anyuranije n'iryo tegeko nshinga no mu makominote ya rigiye warisanga n'ahandi ndagira ngo tugenzure turimo turareba icyatumye ari amahoro arambye tutayabona Imana yari yadusezeranije nitwakira Yesu Kristo. Kristo Mwami, nitwemera ko Kristo atubera umwami. Murabizi yuko Abayisraheli bari banze ko Imana ibabera umwami. Abanza ari nako kaga bafite bahora mu ntambara za buri munsi. Nabyo biturukabo. Imana rero yohereza Kristo Mwami ngo atubere umwami noneho ya mahoro twari twarabuze tuyabone Kristo umwami nawaje ntitwamuyoboka ntitwemera ko atubere umwami itegeko nshinga rye cyangwa ryacu ry'ubwami bwe turarisanga mu ivanjili ntagatifu yanditswe na mutagatifu Matayo umutwe wa 22 kuva ku murongo wa 34 kugeza ku wa 40
umutwe uravuga ngo itegeko riruta yandi. Urumva ni itegeko nshinga, ni itegeko riruta yandi. Ayandi yose ashingiwe. Abafarisayi bumvise ko yazibye akanwa k'abasaduseyi barakorana. Maze umwe muri bo wari umwigisha amategeko amubaza mwinja ati: mwigisha, itegeko riruta yandi ni rihe? Aramubwira ati: uzakunde nyagasani Imana yawe n'umutima wawe n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose. Iryo ni itegeko riruta yandi kandi ni ryo rya mbere. Irya kabiri risa naryo: urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Muri ayo mategeko uko ari abiri habumbiyemo andi yose n'iby'abahanuzi bavuze. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Iri ni itegeko nshinga ry'ubwami bwa Kristu. Ubwami bwa Kristu murabuzi ni kiliziya imwe itunganye gatolika yashinzwe na Yesu Kristu ku ntumwa ze 12. Iri ni itegeko nshinga yaduhaye. Ariko iyo urebye uko tubaho usanga natwe ubwacu ririmo ritunanira. Kuko harabava mu misa bakajya kuraguza bagahitira mu bapfumu, abandi kandi bahawe Yesu, abandi bagasohoka mu misa bajya mu barangi, abandi bagasohoka mu misa bajya mu byumba bajya gushaka Imana zivuga, Imana ziragura, abandi bakabasohoka mu misa bajya mu ntonganyi n'amahane n'ibindi n'ibindi. Urumva yuko rya tegeko rya mbere tuba twamaze kuryica. Ngo uzakunde nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose. Muribuka yuko igihe Yesu yabazaga abigishwa be ati: ese mwe muvuga ko ndindi? Petero yaramusubije ati: uri umwana w'Imana nzima. Kuvuga ko ari umwana w'Imana nzima nuko hariho izindi mana zitari nzima zirwaye cyangwa se zasaze cyangwa zimeze ukundi ntazi. Ariko Yesu we ni umwana w'Imana nzima. Iyo mana nzima rero niyo Yesu atubwira tugomba gukunda n'umutima wacu wose n'imbaraga zacu zose n'amagara yacu yose. None akongera akatubwira ati: urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Katubwira ati muri ayo mategeko yombi uko ari abiri habumbiyemo andi yose n'iby'abahanuzi bavuze byose birimo. Nuvuga ngo niba iri tegeko ryubahirije nta bundi buhanuzi ukeneye, ku iby'abahanuzi bavuze byose bibumbiye muri iri tegeko. Byose uba wabyujuje, ubundi buhanuzi ukeneye n'ubuhe? Ntabwo. Ikibabaje rero usanga gukunda mugenzi wacu biba ikibazo. Umugore akanga umugabo, umugabo akanga umugore, umwana akanga ababyeyi, ababyeyi bakanga abana, abavandimwe bakangana, abaturanyi bakangana, abari muri korari imwe bakangana,
hari abari mu ikoraniro rimwe risenga bakangana, abari ma community bakangana. None ugasanga rya tegeko ry'urukundo ahubwo twarihinduye urwango. Urwango. None se niba turyishe turasigarana iki? Ribumbiyemo amategeko yose, ribumbiyemo ibyo abahanuzi byose bavuze. Nukuvuga ngo amategeko yose turayishe, nibyavuzwe n'abahanuzi byose turabyishe. Nguko rero uko twananiwe kwinjira mu bwami bwa Kristo. Kugira ngo tube mu bwami bwe nuko twubahiriza amategeko ye. Niba tutayubahiriza kuvuga ngo turi aba Kristo tuba tubeshye. Kwa ba Kristo nabumvira amategeko ya Kristo. Nabagendera ku mategeko ya Kristo. Ku munsi rero kuri uyu munsi wa Kristo Mwami twikebuke, icyo mu Kinyarwanda bita kwikebuka. Buri wese yisuzume. Ukureho ibyatumaga utaba cyangwa se utubahiriza amategeko y'Imana. Ukureho ibintu byose byatumaga udakunda mugenzi wawe. Ndumva aribwo twaba twizihije umunsi wa Kristo Mwami. Dukora ibyo bintu bibiri. Ibintu byose byakubuzaga gukunda Imana n'umutima wawe wose, n'imbaraga zawe zose, n'amagara yawe yose, ubikureho. Ibintu byakubuzaga gukunda mugenzi wawe, ko mugenzi wawe n'uwaremwe mu ishusho ry'Imana wese, ko twese turi abavandimwe, ko twese twaremwe mu ishusho ry'Imana, nta muntu kuri iyi si waremwe mu ishusho ya Shitani, nta wubaho. Nuwagize ibyaga akaba umurozi, akaba umupfumu, akaba mwicanya, akaba iki, ariko yari mu ishusho ry'Imana, ntabwo yari mu ishusho rya Shitani. Dukureho ikintu cyose cyatumaga tudakunda umuvandimwe wacu nk'uko twikunda. Nibwo tuba twijije koko umunsi wa Kristo Mwami, nibwo dushobora gusabana na Kristo Mwami, nibwo dushobora kuba mu bwami bwa Kristo. Icyo gihe nituba mu bwami bwa Kristo, nibwo isi izagira amahoro. Nibwo ubwacu tuzagira amahoro mu mitima yacu. Uzumva ufite amahoro mu mutima wawe. Ntacyo wikanga, ujye ugenda wemye. Urugo rwawe, tuvuge niba ugize amahoro mu mutima wawe. Wenda uri umugabo, n'umugore wawe akagira amahoro mu mutima we, abana bakagira amahoro mu mitima yabo, uvuga ngo urwo rugo ruzagira amahoro. Ingo zacu nizigira amahoro, igihugu cyacu kigira amahoro. Ibihugu byose nibigira amahoro, isi yose igira amahoro. Noneho tugere kuri ya mahoro Kristo Mwami yatuzaniye. Nitumuyoboka, ayo mahoro azasendera ku isi, twibagirwe imiruho, twibagirwe amagorwa, twibagirwe intambara, twibagirwe inzara, twibagirwe ubukene, twibagirwe agahinda, twibagirwe ibyadushyiraga mu bucakara byose byibagirane. Ndagira ngo rero ku munsi wa Kristo Mwami dufata iyo ntego byibura, kuko murabizi ko ari umunsi wo gusoza umwaka oritrigia no gutangira undi. Byibura umwaka utaha rwose tuzajye kurangiza amahoro yabonetse ku isi, kandi nitubikora azaboneka ntibukuka. Umubyeyi Bikira Mariya abidufashemo, bazi n'abacu batagatifu, abatagatifu babanje muri urwo rugamba, bose tubiyambaze kugira ngo baze kudufasha. Kuri uyu munsi dusaba inema yo guhinduka, buri wese
asaba inema yo guhinduka ku giti cye, ayisabire urugo rwe n'umuryango we, ayisabire igihugu cye n'isi yose, kugira ngo bari ku isi twese duhinduke, dusabe n'inema y'ubutagatifu. Ku munsi wa Kristu Mwami, mu bintu dusaba Kristu Mwami, twibande kuri ibyo bintu bibiri, inema yo guhinduka, inema y'ubutagatifu, kuko Data ari nyir'ubutagatifu, kandi Yesu Kristu nawe atangira kutwigisha, yaje atubwira ati mube intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Murakoze rero, mugire umunsi mwiza wa Kristu Mwami, mwese muzagira umunsi mwiza wa Kristu Mwami, mwese Nyagasana azabasendereze inema n'ingabireze, azabasendereze ibyishimo n'amahoro, azabasendereze urukundo, azabasendereze urumuri rwe kugira ngo mwese muhinduke imuri, azabasendereze ibyiza byose Imana Data yageneye umuntu, icyaha kitaraza ku isi, kugira ngo aduhe ububasha bwo kurwanya icyaha no kugitsinda. Bavandimwe nkunda, rwose murabizi, maze igihe mbaza abantu aho nanyuze muri iyi minsi mu ngendo nyinshi nakoze, bose nyinshi cyane ariko narazikoze. Si nyinshi cyane ariko narazikoze, ariko nagiye mbaza abakristo namwe ubu ndababaza, nkabaza nti mukunda Yesu Kristo? Bati turamukunda. Abamukunda mushyira intoki hejuru bakazamuka. Nkaza ni none se Yesu yishwe n'iki? Bati Yesu yishwe n'ibyaha byacu. Yesu yishwe n'ibyaha byacu, nibyo? Bati nibyo. Ababyemeza bose bakazamuka. Abaretse ibyaha ni bandi? Mushyira intoki hejuru, hakabura n'umuzamu. Ni kibazo nanjye nibaza namwe ndakibabaza. Wishyire mu mwanya wa Yesu. Wowe uri Yesu, umuntu buri munsi agakora ibyakwishe, yakubwira ngo aragukunda ukabyemera? Ukibaze, nanjye nkibaze, ukibaze n'abandi mushobora guhura n'inshuti muganira, bose babaze icyo kibazo, nawe ukibaze, buri wese yisubize, ari wowe Yesu. Umuntu akakubwira ko agukunda ariko agakora ibyakwishe cyangwa ibyakugiriye nabi, yakubwira ko agukunda ukabyemera? Yaba agukunda? Kuko ubundi icyakabaye icyakagombye kuba ikimenyetso cy'uko Yesu tumukunda, nuko tuvuga tuti Yesu yishwe n'ibyaha byacu. None ubwo Yesu yishwe n'ibyaha byanjye kandi Yesu nkaba mukunda, ngomba gukora ibishoboka byose ibyaha nkabireka? Ugiye kunsubiza ngo ntibishoboka ukiri ku isi kubera iki? Dukora imyitozo tuzavuge ko bidashoboka twabyitoje, ko nitubyitoza ijuru naryo rizaduha inema n'ingabire zo kubishobora. Ariko nitwigumiraho buri munsi tukaje tuvuga ngo ntibishoboka, nyine ntabwo bizashoboka. Tubyitoze. Ushobora kubyitoza uyu munsi ugatsindwa, ejo ugatsinda, ejo wundi ugatsindwa, ejo wundi ugatsinda, gutyo gutyo, ariko bikazageraho bikinjira muri wowe. Twoye kubeshya Yesu, twitoze kwanga icyaha. Nicyo nakundiye umugabo Petero. Petero yihakanye Yesu arimo yota, ariko amateka avuga ko kuva icyo gihe, kubera yuko byamubabaje ko yihakanye umwami we, yari inzapfa atarongera kwegera umuriro. Natwe rero tubabazwe n'uko icyaha kishe umwami wacu,
tugihunge. Nene sirake ni uvuga ngo mwana wanje uzajya uhunga icyaha nk'uko uhunga inzoka. Kuko nucyegera kizakuruma kandi ubumara bwacyo ntibukira. Tugihunge ndetse tunakirwanye. Niba kukirwanya utabishoboye gihunge. Bas. Ariko niba ubishoboye ahubwo wakirwanya. Kuko icyaha nicyo mwanzi wacu. Ega buriya nta cyaha nta shitani. Hari n'abajya bavuga ngo batinya shitani. Niba uyitinya rero uhunga icyaha cyangwa ukirwanya shitani uzaba wayirangije. Imbaraga za shitani ni icyaha. Kuri uyu munsi rero wa Kristu Mwami, twitegura umunsi wa Kristu Mwami, twitoze kurwanya icyaha, twitoze guhunga icyaha, kugira ngo dusabane n'abijuru baduhe imbaraga n'ububasha bwabo. Murakoze, muzagira umunsi mwiza wa Kristu Mwami, mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yosefu batagatifu. Mugira ibihe byiza mu byo kandi mugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora mu buzima bwanyu bwose. Murakoze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagusaba ngo tube hafi. Wabaye kuri iyi si, ariko amateka tubwira ko utigeze ucumura. Kuri utasamanywe icyaha. Kandi ko wavuye kuri iyi si nta cyaha na kimwe ukoze. Isi wari uriho niyo turiho uyu munsi. Ndagusaba rero ikintu kimwe kuri uyu munsi wa Kristu Mwami. Yuko twese abari mu ishuri ry'Imana. Ndibuka ku kibe watubwiye uti ibyaye ikiboze irakirigata. Twese turi abana bawe. Wegere buri wese nk'uko wegere ba bandi bo mu bukwe bw'ikana, ukababwira uti icyo Yezu ababwira mugikore. Ndahamya yuko utabibabwiye gusa, mu bubasha ijuru ryaguhaye kuba bahaye n'inema yo kubyumva no kubisobanukirwa. Natwe byinshi turabyumva ariko ntitubisobanukirwa. Utwegere rero, wegere buri wese, umutoze kurwanya icyaha, umutoze kugihunga. Buri wese umutoze kumva no kumvira Yezu Kristu. Buri wese umutoze gusoma amavanjiri ya Yezu Kristu. Kandi asoma ivanjiri ya Yezu Kristu, yumva ko aganira na Kristu Mwami, kugira ngo ibyo amubwira mu ijambo rye abikore. Ko mu bukwe bw'ikana yaraje arababwira ngo buzuze amazi, buzuze ibibindi amazi, intango amazi. Ntabwo bashidikanije ngo bibaze ngo ese amazi nayo gukora iki, nta n'ibibazo bamubajije, bo bahise buzuza ayo mazi. Natwe icyo Yezu atubwira mu ivanjiri ye, twoye gushidikanya ndetse no kumugisha impaka no kumubaza impamvu, ahubwo tugikore. Ndagira ngo dusabe inema yo gusoma ivanjiri ya Yezu Kristu no kuyiha agaciro, kuyishyira imbere y'ibindi bitabo byose twasomaga, kuyishyira imbere y'andi makuru yose twakurikiraga kuri za social media, kugira ngo ibari yituyobora, ahubwo mu gusoma ibindi bitabo tumurikirwe nayo, no gukurikira imbuga nkoranyambaga tumurikirwe nayo, dushobore kurobanura ibiturutse ku Mana n'ibiyitambamiye. Turabigusabye, ubiduhemo kado y'umunsi wa Kristu Mwami.
bikira mariya nyirimpuhwe wibutse ko ntawe wigeze kumva ko asubije inyuma waguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira ngo umpagarare ukunda umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva byiteho amina ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina mugira amahoro ya kristu kandi mubane na yezu na bikira mariya na yozefu batagatifu murakoze ubuyobe imitego n'ibitero bya sekibi ububasha bwa muntu urumuri rwa muntu umutsindo ubutabazi bw'abamarayika ubucibwe bwa shitani ubutabazi bw'abatagatifu inyenga ku isi mu rumunyu w'isi mu rurumuri rw'isi